Yes, reka nongere ngusuhuze wowe nshuti wahisemo gukurikira ibiganiro bya Rerwema Solutions, aho abantu benshi cyane baza kuva mu bwenge, ubuhanga n'ubumenyi bitandukanye byo gukoresha mu nzira ikomeye cyane y'iterambere batangiye. Aha niho amasomo niho honyine ayo masomo ushobora kuyabonera, tukaba turi muri ya nkuru ya Nathalie. Ubushize Nathalie twamubonye ashwana n'uwo babyaranye umwana bataramenyana kuri ubu, ariko umwana watangiye kwiyumvamo ko uriya muntu ari se. Bashwana gato cyane, amaze no gushwana na se ndetse na murumuna we aho yari yazanywe, bamubwiye ko ikimuzanye ari ubukwe bwa murumuna we, badahuje nyina ahubwo bahuriye kuri se. Rero uyu munsi turaza kureba uko byagenze nyuma y'icyumweru muribuka amaze gutandukana n'uriya mugabo wari umuhaye lift, wari umwamuruye kuri murumuna we ndetse na ex boyfriend we, akabatwara akagenda mushimira muri taxi mu modoka yabo nako bwite ko yarakoze. Undi ati nta kintu nigeze nkora, ahubwo nuko bariya nasanze barimo bababwira ibidakwiriye nkagerageza kuba mu ruhande rwanyu, ariko nta neza yindi naringamije. Umwana nawe ati rwose wakoze, biriya byari byo bariya abantu ni babi, watugiriye neza dadi. Ati wakana we, ubwo sinakubujije kujya wita abantu bose ubonye ngo ni baso. Ati uyu ni data, njye ndi kubifiringa ndabyiyumvamo, ndetse nk'uko tubiziranyeho n'iki kibibi kiri ku kaboko ke kiburyo, kiburyo nanjye kikaba ku kibumoso, birasa neza, biragaragaza ko uyu ari dadi. Naho se uyu nguyu ahita avuga ati umva wa gahungu we nkubwire, kugira ngo ubyarane n'umukobwa umwana bisaba atiristi ko uyu mukobwa yakagombye kuba byibura ari attractive, ari mwiza, akurura abagabo, ibintu nk'ibyo. Ati kandi nyoko ntabwo ari type y'uwo mukobwa mvuze. Ibi ari nabyo byariye rero Nathalie akabirakariramo cyane, urugendo rugahita ruhagararira aho ngaho, bakava mu modoka basezeye bwangu, ari nabwo yamunagaga amadolari ijana mu maso atakiriye ni taxi. Kandi nifuza ko mu buzima bwanjye ntazongera guhura nawe ukundi, ari byo rero byatumye nyuma y'icyumweru kimwe ari nawo munsi wari ubukwe bigera agashya noneho agahira rimwe. Mbega ubukwe, buri mwese mushyire agatebe hano, mutere udutebe, abafite udusonga bugari mutere, mukurikire murebe ubukwe mutigeze kubona ubundi, mwiyumvire mutega amatwi. Byagenze bite rero? Ni mu gitondo kare, birumvikana hari nko kwa gatandatu, umukobwa yitunganyije cyane, ubwo ndavuga uriya murumuna wa Nathalie yitunganyije, yambaye neza, yavuye muri salo ameze neza, abantu batumiwe bose baraje, imiryango y'abakomeye, abanyapolitike, abakozi mu nzego zitandukanye za leta bose bitabiriye kabisa, kuko ari ubukwe bw'imiryango ikomeye koko. Ari ku ruhande rw'umuhungu n'abantu bakomeye, no kuri uyu mukobwa yifamiye n'abaherwe baho ngaho rwose, batumiye abantu b'ingeri zose, inshuti n'abavandimwe, abo hirya no hino baje, urugo rwuzuye. Mukobwa aramanutse, hanyuma aje guhura n'umusore bagomba gushyingiranwa. Se rero w'umukobwa atanga briefing za nyuma, ati nguhaye umwana wanjye w'umukobwa, niwe muto ngira, uzamwiteho, nzumva ko hari ikintu kibi cyamubayeho, ntabwo nzashobokana nawe rwose. Niko umusore umukwe nawe yamusubizaga ati rwose nzamufata neza, ntugire ikibazo, uri imyaka yose ubona tumaranye, tumaze kwiganaho buri kimwe cyose, turabona urugendo rugomba gukomeza. Ati byanze bikunze, nubwo tugiye mu bukwe, niko yibwiraga mu mutima uyu mupapa, ati nyirashyano ari bwinjira bwice, byanze bikunze. Uwo yitaga nyirashyano rero ni mukuru w'uyu mukobwa, wa wundi baciriye mu mahanga, ariko akaba yamutumyeho ngo muri ubu bukwe aze kugaragaramo. Niko rero yatangiye abwira abantu
ibyiza bagiye gusangira abasangiza b'amagambo ba MC batangira kuvuga baha ijambo se uyu mugabo ari we se w'umukobwa ngo agire icyo avuga yakira abashyitsi bose baraho nuko ati turi mu misango y'ubukwe ubukwe bw'umukobwa wanjye muramubona yaraberewe araberewe na fiance we bari kumwe hariya Nick murabona ko ari abantu badasanzwe barakwiranye bakundanye igihe rwose twabatumiye ngo muze kwizihiza ibi birori kugeza ubwo umuntu yamuciye mu ijambo yaricaye ahantu nk'inyuma atari ko niko ati ubundi wosi wa mukwe wawe n'ubundi ugarutse siwe wakundanaga na wa mukobwa wawe wundi mukuru subundi abaheko tutakimubona ntiduheruka rwose mwaratweretse ibirori bya engagement hanyuma bihindutse gute ko ari ubundi watweretse ubushize ibyo bigenze gute bazabura ikintu rero baratangira abantu baravugira mu matamatama uyu mugabo ahuye n'ikibazo gikomeye ati bishoboka bite yuko attention batangiye kuyishyira ku mukobwa utanahari wanankoreye amabangana kuriya heti nukundi yaterega twumvise yuko yakoze amabara kandi ko wamuciye ibyo nabyo ni ibintu bitari bikwiriye umubyeyi nkawe bindi induru ziratangira ziravuga mu bukwe aho ngaho nkaho bitari bihagije wa mukobwa rera turuka nka hariya ari kumwe na wa musore wa muhungu we w'imyaka 8 baba baraje biyambariye rwose casual bisanzwe nk'abatagiye mu bukwe ariko ari icyo kibazanye nyine nuko se atangirira hariya mutwama musamira hejuru abantu benshi bataramubona ariko yageze ahagaragara rwose mu marembo ati ubundi ugeze aha ngaho ute ntabwo nari nakubujije kuza muri ubu bukwe nkaho bidahagije wazanye na cyakinyendaro ngo umuze kutubihiriza umunsi mukuru nuko umukobwa ararakara cyane ati ko mwari muzi yuko presence yanjye itari bubashimishe n'ubundi mwampamagariraga iki nge nari nzi yuko nje gutaha ubukwe bwa murumuna wanjye ibyo bindi niba atari ibyo mubona byaba byanzanye reka nshaka ukuntu nigendera umukobwa bayabibonye murumuna we aza nkaho ari inshuti nyine ngo atagaragara nabi aramufata ati humura nturakare nturakare rwose papa buriya siba bimuvanze guma hangaha udutahira ubukwe n'umunsi w'ibyishimo byanjye ntabwo bikwiriye ko wagenda gutya gusa ahubwo wareba ibyicaro ukicarata niko umukobwa yaratangiye gushaka uko yiherera ngo agende ariko baramubambira buruko asohoka noneho habahinjiye umusaza kabisa umusaza ukuze cyane ukuze bihagije mu myaka 75 gutyo ariko w'umukire waho ngaho akaba ari we wari wari kubiye ubukungu cyane muri buniyo karitsiye muri uwo mugi akisuhuza sebukwe ati rwose ni byiza ndagupresentare bama mukobwa wanjye ugiye gushyingirwa muto n'uyu ariko hari na mukuru we uyu nguyu ati atari kufita abakobwa beza koko abakobwa bawe bose ni beza ati nawe ko kuri mwiza ati ndumiwe pe ndumiwe ndumiwe nuko ati rero umukobwa wanjye amaze igihe mu mahanga nagira ngo mube muganiraho gatoya ati nyumva muko natari buganiriza uyu musaza yitwa uyu musaza yitwa amubwira amazina ye aramupresenta ati mube muganira akwibwire mumenyane n'iki byose ati ntawamenya noneho umukobwa noneho ahita amenya impamvu kuko azi neza ko bitari bikwiriye yuko bamuhamagarira koko gutaha ubukwe bwa murumuna we ahita amenya impamvu yuko bamugurishije kuri uwo musaza abarabivumbuye ati kumbi ibi nibyo wampamagariye njyewe ntabwo kuba narabyaye mu mahanga nkaba mfite umwana wanjye w'umusore ugiye ku musore imyaka 9 uraha ntabwo ari byo byatuma unyandagaza bene aka kageni ngo nshakane n'umusaza ukuruta wowe ubwawe ati ibi ngibi ni agasuzuguro rwose umukobwa araza ati murumuna we araza ati
ntabwo byo byishoboka ntabwo papa ari cyashaka papa arashaka iterambere ryawe urabona uramutse ushakanye n'uyu musaza uyu musaza afite uruganda rukomeye afite na business groups nyinshi cyane ahagarariye wabubonye umukire cyane umutayikuni muri uyu mujyi nta wundi umuruta nawe wazabaho neza papa ni neza yagushakiraga atako gasuzuguro se ko wowe utamushatse wagiye akakurongora ari wowe kuki ari njyewe ukwiriye kurongorwa n'uyu musaza wowe ntuhari yakurongwe atariko nawe ukansuzugura bigeza ntabwo uzi yuko nike wareho zari sheri wawe ari we turi kumwe uyu munsi n'ubukwe bwacu uratinyutse nyina nawe araza ati rwose ugatinyuka ugasuzugura murumuna wawe bigeza ku munsi we w'ubukwe ati none kuki ari njye musuzuguye gutyo atumva muze ahita abwira wa musaza ati nawe bagusuzuguye bikabije ntabwo ukwiriye umukobwa nkanje wabyariye mu rugo ufite ubuhungu nganutya kandi waciwe mu muryango ubu ngubu ikimaze icyumweru aha kandi simbano ubwo se urumva wari umukobwa wo kurongora koko noneho comment ziba comment mu baturage batashye ubukwe aho ngaho mu miryango yombi biba birebire bihinduka isoko buri wese avuga bamwe bakagaruka bati uyu nta muryango urimo kubyara umwana nk'uyu yagira ibibazo nk'ibi mukamuca mukabye comment ziba comment bamwe bagashyigira umukobwa abandi bakamurwanya abandi bagashyigikira se abandi bakamurwanya biba birebire mu gihe wa musaza nawe nkaho yakihagazeho kandi yumvise ukuntu bamupfobeje ati kubona umbwiza kunkingira umukobwa wawe ubizi neza ko yabyaye ntubimbwire kuki utabimbwiye ubundi ati se nakubwiraga mbihereye hehe njyewe hari ibyo narinzi kandi koko ntabyo yarazi ati ntabwo nari kubona uko mbikubwira nuko ubukwe buragenda buba gatogo mbabwiye ibyakurikiraho mbabwiye ibyakurikiyeho muri iyi episode naba nishe ikiganiro nukuri ubukwe namwe mukomeze muvuga uko byagenze uko mubitekereza iyi yo turayisoreza aha ngaha nzababwira uko byakomeje mu kiganiro cy'ejo muri episode y'ejo ubundi mukomeze mugubwe neza muryoherwe n'iyi nkuru ndabakunda cyakora sinabura kubabwira yuko iyi saga yarangijwe mbere yuko nkomeze iyi saga yarangijwe nuko nanone wa mumarayiko horoza ari nawe wamuteye inda uyu mukobwa niwe wahageze nanone ati ni gute wisanze aha hantu muri aka kavuyo kandi nuko wa mukobwa wa muhungu aba yaturumbutse hirya araza aramuhobera ati dadi abantu bose burya se uyu muhungu Bryce niwe wabyaranye n'uyu mukobwa wa Nick ati ntabwo byumvikana ati ati ibi ntabwo byumvikana noneho comment ziriyongera kuko uyu musore yaje nyuma birimo birangira abantu none ahindura version y'ibyaberagaho ngaho bamaze kubona yuko ari we wabyaranye na Nathalie kandi Nathalie uyu ntarabikonfirima usibye umwana wenyine niwe uzi neza ubyiyumvamo kuyu ari we se ariko akaba yibaza icyabaye kuba batarabanye na nyina akibaza ibyabaye noneho ubwo ngubwo ahita ahobera se nyawe ariko nyina aziko ari ukubyiyitirira uyu mugabo nawe azi ngo ni coincidence ati dati ti ko watinze hehe ni wowe wakaje muri ibi bibazo biri kubera ahangaha undi ati sinari nababwiye ngo ntimunsige turajyana mwageze ahangaha muti noneho Nathalie nawe atangira kwikonforma nkaho ari umugore w'uyu mugabo ibintu bihindura isura nguko comment zakomereje aho ngaho kugeza igihe nzababwira ikizakurikiraho muri episode y'ejo ngaho rero mbakunda kubi mukomeze mugira ibihe byiza mukurikirana episode by episode amasomo y'ingenzi mukuramo mujye mwandika muri comment mutubwire kugira ngo tubone uko tunoza ibikurikira mbakunda kubi uyu munsi mugende hasi mureba ahantu handitse subscribe niba ari ubwa mbere mugeze kuri Rwema Solutions mu subscribing namwe mwiyongere kuba members benda kuba 2011
dusanganywe hano kuri YouTube channel ya Rwema Solutions kandi mu partage iyi nkuru igera ahantu hose bakomeze kwiga bakomeze kufatanya natwe kwiga tuvuye mu bumenyi bubera muri circumstances ziba igihe ibintu byatugendekeye uko tutabipanze bye bye.